abajetse twafashwe nka Marine ujya kubona ukabana abanyerondo nibo baje kugufata ukabona umugoro wa bose baraguhiga ukabona isaha y'isasi zuba riva nekareka nta mutakukenewe rwose kandi ugasanga sahantu hose aba ni abaturage bakora akazi ko guhererekanya amafaranga bazwi nk'aba agenti bakorera sosiyete ya MTN bavuga ko bakomeje kugenda barenganywa n'ubuyobozi bw'umurenge wa Niboyi ngo nyuma yaho inzego z'umutekano zikorera muri uyu murenge ngo zigenda zibamanuza imitaka bakoreramo ngo bityo izuba rikaba ribica imvura yagwa nayo ikabanyagira ibyo bavuga ko ibingi bikomeje kugenda bibabangamira Twetura abajenti dukorera muri Niboyi mu murenge wa Niboyi abajenti bo mu murenge wa Niboyi dufite ikibazo mu byukuri turi abacuruzi turi abajenti twasabye tini namba tujya kuza muri aka kazi ariko iyo tini namba yacu bari kuyitesha agaciro ujya kubona ukabona imodoka y'irondo iraje kunyuzeho ngo mumanure iyo mitaka wajya kumva ukumva gitifu aravuze ngo iyo mitaka ni imyanda ku muhanda ngo yose ngo mugende muyikure mu nzira ese niba ibikoresho dukoresha ari imyanda kandi ukwezi kugera tugasabwa amafaranga y'umutekano igihe kikagera tukadekarara tukishyura bumva yuko iyo misoro yose tuzayikura hehe niba batatwemerera gukora abajetse twafashwe nka Marine ujya kubona ukabana abanyerondo nibo baje kugufata ukabona umugoro wa bose baraguhiga ukabona isaha y'isasi zuba riva nekareka nta mutakukenewe rwose kandi ugasanga sahantu hose ugasanga na gace kamwe nk'ubu tugenda ahantu hose tugasanga imitaka irateye ariko tukibaza uyu murenge wacu ufite ikihe kibazo ikibazo dufite rero turibaza ni gute baza bakadukora ku muhanda tuzwi dukorera sosiyete ikomeye ngo nidukureho imitango n'imyanda ahandi imitaka iteye hano kuki ku mihanda bayidukuzaho nize mpamvu aba baturage bifuza ko nk'uko mu yindi mirenge imitaka yemewe nabo bakomorerwa bakaba babareka bagacuruza nk'ibisanzwe kugira ngo bo n'imiryango yabo bo gukomeza kubaho ubuzima bubi ngo kandi bafite ibyo bari basanzwe bikorera turifuza yuko batureka tugakora kuko turazwi ntabwo hano twebwe turi za mayibobo Murebwa Irejane Darike umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Niboyi aganira na BTN TV ku murongo wa telefone yadutangarije ko iby'iki kibazo bakizi biterwa nuko aba ba agent baba bakorera akazi kabo ku muhanda ndetse bakaba begereye ubusitani ngo bityo mu rwego rwo kugira ngo babarindire umutekano imodoka zibe zitabagonga ndetse bo no gukomeza kwangiza ubusitani ngo ariyo mpamvu ngo ibingi babikoze gusa agira n'inama bagira Oya mu byukuri wenda gahunda ihari ni imwe ni kimwe nuko ba protestinga bo ubwabo ariko tuna protestinga ubusitani tugenda dushyira ku nkengero z'umuhanda abagenda bafata ahabonye hose agatereka yaba ari ku mabrodire mu nzira y'abanyamaguru yaba ari mu busitani urabona turimo gutera bushasha ugasanga none hongeye uko abantu baza bamusanga hakongera hakangirika usanga mu by'ukuri nabo bishyira ubuzima bwabo mu kaga twabagira inama rero bakegera ubuyobozi kugira ngo babereke aho akwiriye bashyira imitaka yabo ntago tubabuza gukora ariko bakorera ahantu habaho umutekano hanaho n'umutekano n'abakoresha umuhanda bose nubwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge atangaje ibi gusa aba ba agenti bo bakomeje gutaka bavuga ko imibereho yabo ikomeje gusubira inyuma bityo ariho bahera basaba inzego zisumbuye nk'akarere ko babamanuka bakaba bareba ikibazo cyabo ngo bityo ibihombo byo birakomeza kugenda ngo bibabana byinshi kuzuba ntidukora izuba yarivuye turataha kumvura ntidukora imvura iguye turataha mu byukuri dukora nk'amasaha make cyane muri cyagiye abakiriya badukeneyemo ntibatubona ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Satana kabari Satana ubundi ni uteza ibintu by'impanuka nk'ibi ngibi igitambo Amarira gahinda ni kose kuri nyiri iyi moto na uvuga ko yahurujwe nyuma yuko ngo uwo yarayihaye ngaje kuyitwara yari yamwiyambaje amubwira ko ngo moto ifashwe n'inkongi y'umuriro bamwe mu baturage twasanze bashungereye iyi moto yari yamaze gushyiga kongoka bavuga ko ngo iyi moto yaba ari igitambo abandi ntibajya kure yo kuvuga ko ngo ahanini iyi moto yaba yatwitswe n'imyuka mibi Ya moto yanjye nyihaye umushoferi bari mu rugo aje kuyitwara akasaga ganda kako badamani aza kumwangira hiye kuko yari irimo essence essence ngemeza kuri buje kuyizimya rimunanira aza kumwangira hiye moto yari yambaye RM3390N inkonje ntago sinzi cyabitese simbizi ntago nkize
asanze ndefite ariko kuba nyifite mfite asanze muri radiante nibacyo bamfasha ibyo nago mbize n'ukuvuga ngo inkonjo ukuntu itangiye iramuto itambitse hano hanyuma birangira tubonye itangiye gucumba umwotsi tugerageza kuzimya biranga birananirana nago nanjye nzi cyayiteye kubera yuko twagiye kubona tubona moto itangiye gucumba gusa byo nanjye nibyo nanjye nashingira nasubiramo nyine nta muntu uhakomerekeye cyangwa ngahapfire hakaba hagiye moto turashima Imana kimwe nuko buri Imana yaba Imana yo yaba yarebye ko hari umuntu wagenda igatanga moto mu mwanya w'umuntu satana kabari satana wundi ni uteza ibintu by'impanuka nk'ibi ngibi igitambo ese ubu ngubu ko moto ihiye yarayiriho ubwo ntiyarigo yari guturikana nayo tukahomba umuntu tugahomba na moto ariko bibaye byiza ko moto igiye umuntu agasigara ntago nzi cyiteye kuko ngenzi nshanga imoto iri gushya. Iyi moto yo mu bwoko bwa Tevis Max 125 yari ifite purake RE329N yahiye irenze metero 200 zivuye ku bitaro bya Kabusunzu imanuka yerekeza Nyabugogo aho umumotari wari uyitwaye. Nyuma yo kuyihabwa na nyirayo nawe avuga ko yatunguwe no kumva akantu ngo gaturitse ngo turi ngo ubundi akasanga moto yahiye igakongoka yagerageza kuzimya bikanga. Mugenzi wanjye yarampaye moto ngo njye mu kazi tuvuye kuri sitasiyo yo kunywa ndatambika kuko yari atuye hano hirya ngeze aha ngaha nkata hariya nyiri kumanuka gutya ngiye kumva numva biraturitse nyuma mu maguru biturutse njya gucomora buje nkicomora numva umuriro uranzamukanye mita mvaho mvuyeho nibwo bagenzi bawe bambwiye atireka dufashe tuzimye tuzarabazana kizimyamwoto ndaneraho biranga birangira ihiye ari kurebaye ntago namenya ngo bitewe n'iki kuko ngiye kumva numva biraturitse ntago nzi ngo biturutse kuko nari ntwaye moto iri kwaka numva birazamutse mu maguru ntago namenya ngo bitewe n'iki niba resanse yenda gukora ko nari mvuye kuri station ntago mbizi ukuntu bigenze. Ibi kandi ntago bijya kure y'abaturage nabo bavuga ko ngo bagerageje guhosha iyi nkongi bikaba iby'ubusa mu gihe abamotari bo bavuga ko ibigo by'ubwishingizi bisanzwe byishyura ngo ibyo moto yangije byakagombye kubirebana ubushishozi n'abamotari ngo bakajya bahozwa amarira mu gihe moto zabo zibasiwe n'inkongi nk'iyi. Kubikurikirana bakareba icyo babafasha kuko iyo umuntu yishyuye asiranse kandi akagira igihombo kingana gutya byaba byiza ko babafasha kabisa bakareba uko babibagenzereza bakabafasha bakabishyura kuko niba iyo umuntu yishyuye asiranse ntago asiranse yishyuye ariyo kuvuga ngo ni impanuka gusa ndakeka ko wenda asiranse yakwishyura abateganya ko nyine agezemo n'igihombo cya moto ye ishobora kuba bamwishyura. Turi gusaba radiyanti rero n'andi masiranse yose ni uko bakora uko bashoboye kose baka niba tugize agisida nk'iyi ngiyi bakajya batwishyura kuko amafaranga amotari turi kwishyura muri no minsi ni menshi cyane ni menshi pe sinibaza impamvu umuntu yagira ibyago nk'ibi ngibi kandi urabona nk'uyu nguyu abara nkaho yangije moto y'abandi ariko bakagombye gukora uko bashoboye kose bakajya batwishyura. Mu gihe twakubukaga muri kano gacaye ni moto yari yahiye yakongotse ntago hari hakamenyekanye cyaba cyateye inkongi dore ko inzego bwite za leta nta n'umwe wari wakakandagiza ibirenge yemwe na polisi itari yakahagera bisobanuye ko ubwo tuzaba tumenya andi makuru ku bijyanye n'inkongi yibasiye iyi moto tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha. Ni inkuru ya Kamanzi Semigabo Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali. Kuri uyu munsi ubuyobozi bw'intara y'Amajyepfo bufatanyije n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bazindukiye mu gikorwa cyo kujya gusura abarwayi barwariye mu bitaro by'intara biherereye mu murenge wa Kinazi aho barebaga imitangire ya serivisi itangwa muri ibi bitaro. Aba ni bamwe mu barwayi twasanze muri ibi bitaro bagana BTN TV bavuga yuko ngo bashimishijwe n'iki gikorwa cyo kubazanira abaganga b'inzobere ngo kugira ngo baze kubavura iyi ndwara bo bafata nk'indwara y'epfunwe ngo kenshi na kenshi ngo usanga abantu benshi baba mu inuba ngo ndetse niyo ngatabasha kugira aho abandi ibitaro by'intara y'Amajyepfo byemeye kubitaho maze bakabavuza iyi ndwara ndetse bafite icyizere cy'uko bazakira iyi ndwara. Serivisi twayakiriye neza cyane bitewe n'uko uburwayi ahanini twarigungaga tukabwakira nk'uburwayi bwabaye ibikomere kuri twebwe gusa tukumva ko butavurwa
ndetse butanakira n'ibyabaye ku rugo. Ni uburwayi bwoko ki? Uburwayi bwa bisitere. Kinyarwanda no kujojoba. Warumvaranye n'igihe kigana iki? Warumvaranye igihe kigiye kugera mu mwaka. Ariko kubera kugenda mpura na bagenzi banjye numvaga ari njye njyenyine, noneho mpura na bagenzi banjye kubera kuganira twahuriye ku mavuriro bimbera byiza. Maje no kwikizera cy'uko niyo nakorerwa sinkira uwo mwanya naba mfite ikizere cy'uko nzakira. Mugenzi wanjye waba uzi ko iyo ndwara ayifite yakwihutira kugera ku kigo nderabuzima nawe akivuza bakamurangira aho serivisi iba yakorewe. Njye mfite ikizere ko nakize kuko ndabona ko bahatunganyije neza. Ntabwo wenda byaguteraga ipfunwe muri bagenzi bawe cyangwa se abandi bakakwinuba? Nahoraga nigunze nta nubwo nakundaga kwegera abantu kubera icyo kibazo. Nahoraga nigunze njyenyine nkumva ko ninegera abantu ari ikibazo. Ariko ubu ngubu icyo nshima Imana nashishikariza na bagenzi banjye bihutira kujya bagera ku bigo nderabuzima bavuga ikibazo bafite babafasha. Umuyobozi w'intara y'Amajyepfo Kayitesi Alice Agara na BTN TV avuga ko ngo iyi serivisi yo kuvura aba barwayi iyi ndwara ya fistule itariri muri ibi bitaro by'intara. Kuri ubu nawe akangurira bamwe mu baturage bafite ikibazo cy'ubu burwayi yuko ngo bakegera ibi bitaro by'intara y'Amajyepfo biherereye mu karere ka Ruhango bo maze bakaba bakivuza, dore ko ngo nta n'ikiguzi batanga. Abaganga dufite uyu munsi ni serivisi ubundi itari isanzwe yatangirwaga mu bitaro bitatu, twagize amahirwe rero yuko bayegereza n'abaturage batuye intara y'Amajyepfo kuyivura igakira byo birashoboka. Ni nayo mpamvu twabonye abo baganga b'inzobere abo mu ntara y'Amajyepfo gusa, kuko ni site nshyashya yindi turimo gufashwamo n'ingobyi ndetse na minisante dushimira cyane. Dufite abarwayi 33 ariko ntabwo ari abo mu ntara y'Amajyepfo gusa, baturutse hirya no hino mu gihugu. Ariko kuko bahafite gahunda izamara ibyumweru bibiri, tunizera ko ushobora kuba yakongera ukajya wenda ikaba site yindi yiyongeraho. Tugakomeza gushishikariza ubutumwa duha abaturage ni uko ni indwara ihari kandi abaturage barayifite benshi. Icyo tubashishikariza rero ni ukumenya ko hari serivisi begerejwe kugira ngo bajye kuyishaka Kibagabaga, bajye kuyishaka mu bitaro bya Ruhengeri cyangwa se bya Kibungo, kuko n'aha ngaha ihari kugira ngo baze bahure n'abaganga nabo babafashe. Abarwayi ibintu tuza kwivuza kwa muganga harimo izo duterwa n'umwanda, harimo izo duterwa n'imirire mibi, hari ibyo dushobora kuba twakumira. Nibyo rero twasabaga abaturage abarwayi kugira ngo bajye babyitaho nabyo. Bishobora kubarinda guhora baza kwa muganga buri munsi kuko birinze mbere y'uko bajya kunywa imiti. Ikindi ni ukwanga serivisi mbi. Ntabwo tuyishakiye kuyitanga gusa ntiturebere kuyihabwa, ntabwo twakemura ikibazo ku buryo bwihuse. Umurwayi nawe cyangwa n'undi muturage wese ugiye kwaka serivisi ku biro by'ubuyobozi runaka cyangwa ahandi hatangirwa serivisi, nawe akwiriye kunenga serivisi yahawe. Iyo ayinenze nubwo ubibwira atabyakira uyu munsi, ariko n'ukwiriye kumukosora nawe. Kuri ibitaro by'intara y'Amajyepfo biherereye mu karere ka Ruhango bamaze kwakira abarwayi barwaye indwara bagera kuri 33 ndetse baturutse mu ntara zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda. Ni BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni, ahanini mu bitaro by'intara bya Ruhango biherereye mu murenge wa Kinazi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.